munsi mu byukuri wa 2022 mu minsi igize uyu mwaka akaba ari makuru dukesha karandiriye y'uwitwa Mutagatifu Geregwari. Uyu munsi rero akaba ari umunsi witwa Owen Wilson yavukiyeho, ndetse n'uwitwa David Ortiz uramuzi cyane, akaba ari n'umunsi hariwe buriya ibi igikomangoma cyitwa Mickey Mouse, akaba ari uyu munsi rwose komeye cyane. Hanyuma icyo wamenya ni uko kuri ino tariki mu 1883 Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Canada bagize gutyo, bakavuga bati reka dushyireho time zone, cyangwa se bino tuvuga ngo mu Rwanda turi saa 12 ariko hakurya mu Bwongereza turi saa 10. Ubwo rero ibyo ngibyo bikaba aribwo muri 1883 byaje kuba bishyirwaho na Canada ndetse na Amerika. Ayo nguko si ngayo se munsi akaba ari uwo nguwo. Hanyuma ariko natwe kuri uno munsi kuri ino tariki natwe ku rwa Gasabo Sport saa 4:05 twari twiteretse ngo tubyo tuzaba tubivuga mu myaka nka 20 iri imbere. So nizere ko mumeze neza. Rero makuru arahari muri Rayon Sport mu Mavubi niho turi bwite cyane, no mu kipe no mu makipe yandi y'ibihugu turaza kugenda tubigarukaho hagati. Ariko ntago ndi bubendi ngenyine, ndaza kuba ndi kumwe na mugenzi wanjye Jidos niyo yita Kamagiri Boy. Jide umeze neza, waramutse neza? Uraho neza Karama Boy we? Jean ebana icyo bita ijwi ryawe ntakaraza? Oya bimeze neza. Muri weekend nagize umwanya uhagije wo kuruhuka, meze neza nta kibazo kabisa. No weekend kwa gatanu, iyi niyo weekend yonyine mvuga nti kuva nagera i Kigali niyo weekend nafashe simva hangaha. Iyo ngingo yo yihoreje meze zuva hangaha. Ejo wakoraga akazi nyine wirirwaga mu kazi gusa? Cyane rwose cyane guhera kuwa gatanu wari uri ku kazi kugera iki gihe. Twegeranye ariko neza ariko ubwo ari twinshi. Natahaga ngiye kuryama ariko ubu nabaga ndangaha. Byiza kabisa. Wowe se nabonaga widagadura ngo wagere mu majyaruguru niyo ari mu burengerazuba mu bintu mu bikorwa by'urukundo ntacyo ariko ubwo byagusize. Nimba uri hano ku kazi byiza, ubwo warateguye ifite ibintu byinshi njyewe. Nanjye rero nanjye nari ndi no weekend kwa gatanu twabiganiriyeho n'abatangaza radiyo bagenzi banjye turavugana tuti ariko se ubungubu iyi weekend si yagakwiye kuba ari umunyamakuru kuryama agasinzira akaruhuka akitekerezaho. Ariko twese nijoro twongeye tubiganiraho turavuga tuti iyi ni weekend abanyamakuru turushye kurusha izindi weekend zabayeho. Ariko ni nabyo amakuru bagize umwanya se ni ukubirikira bagize umwanya mwinshi wo kunywa. Uribuka cya gihe umpamagara ati dukore urabyibuka? Nari ndimo mva ahantu uburyo nari ndi ku gahuma wa mugani wawe kuri ka Ethiopia nimo mva ahantu nza niruka nza ahangaha nari naraye ku mucuti wanjye ariko kuva icyo gihe nari hangaze. Nanjye meze neza rwose. Kijya gihe nitabiriye umurimo. Wari urimo ujya mu nzove ngo kwitabire? Nitabiriye umurimo. Wabaye inkera murimo? Nibyo ariko meze neza cyane. Kijya gihe ubwo ni weekend yari irimo ni ibintu nka bitatu. Ni skandali yabaye ya Rayon Sport itsindwa ibitego 9 mutoza Kiramanta ngo waperi ngo ifite abakuru. Mbungira Theonas ati ntabwo nabica ku ruhande ikipe ya peri yansindishije abakuru. Ngaba Ruberi nawe ati nashaka kugutsinda 29 bigiyemo. Ngaba ati jyana ikirego muri Ferwafa rwose. Ferwafa se ntituyize agomba kubivuga ashize amanga ku gatuza cyane rwose. Ferwafa se yabagira 6 akabizi kitwa ngo kizi intare juniyoru toya cyane sintaririsha
Aperi gufite ngo muri musi. Aperi ni bitatubeshya izabikosora itubwire ngo gahunda n'ukuzimetse. Kuko abantu bakira ukuntu kize. B'imyaka 17. Aperi baza aperi ukuntu kizaga kwikufite ibyiciro bitanu. Gukenye. Under 6. Ah gako. Under 10. Ah ski. Under 15. 18. Under 18. Under 17 I mean. Under 21. Ubundi akabiraheje akabari izajya ivoma ushobora nko gusanga rero uri mu kicuro cyanyuma kugyanga mu siniyo ajye mu kipe ya siniyo uyu wa 21 bamwifashije mu batari imyaka 12 oya kuko rwose bwo ravuga ati nge ntago naca kurande ngo umutoza wo kuri bande tushe nakurikiranye habari zo zagira ati mushyiremo ingufu n'ubundi muri gukira n'ababarusha n'abarutana ku bukuru mwihangane nabonye amatako ya bombi manera sport hari minzara pe Ko nabonye sine Rayon Sports harimo abakinnyi bari gucira mu Ghana tese uyakina football. Oya twebwe urumva harimo abahige. Aya ni abahige pe. Icyenda rero derby ya mbere yo mu bana ya Rayon Sports na Apple. Apple kuri Kigali Prestige. Umuvugizi wa Rayon Sports ariko kereza aravuga ngo yana ngo namwe ngo mabonye ngo basaza twakinnyi ariko ngo tuzihumura ngo itarikira haje. Oya ngo Robert we yatanze interview aravuga ati ariko ubundira Niba yarashatse kwishimangira kwa bibyo ati Rwanda whisky naramini ya mari ubona badahura mu kibuga umwe ntabya yindi 3 ni 3.12 Brad ni yashatse 20 ari imyaka 19 oya ariko Brad wasanga yarashatse kuvuga ngo nta kibazo imyaka ni imibare ubwo nyine yarashatse kwemera nyine yarashatse kwemera cyane yavuze ati twebwe twakina kuva mwemye mutumugakira nta kibazo twabatsinze asanga arabana abahe ari aba muri apeli hakuraho muri apeli gusa se bariyo ntibakura Kere hari mu ninzara. Oya ntaga rinzara kuko bari abakinyi ntaga pira bavanye hasi. Nabo yakuye imihanda hose. Tambira ko bari ari semaine. Bari abamaranye imyaka 3 bo muri apeli. Imyaka 3. Ako bari yo ntibaryaga. Erega buraka mumbwire. Ushobora gusonza ukagira igara ritoyo. Wenda rinzara sinzi. Ariko ntago bikuraho igikuriro kuzamuka. Ntago bikuraho isura. Muramukinyi w'ubwanwa we. Ubonanye kwikina mu 21. Mubatanya mukarikokereza ngaye ngo umuntu ashaje ntabwo wabonye abanyasudani ibyo byanwa eh ukavuga ngo ufite imyaka ingahe 21 n'ese ntabanyasudani wabonye ejo bundi Morocco yari Morocco niba ari Egypt yikuye mu kibuga ngo abanyasudani amajyepfo ni bakuru ariko rero abanyarwanda iyo ndwara bayivugwaho kuko muratanya imyaka 17 benda kujya muri Sekafa sinzi naho urabibonye hasezerwe 22 bazira kubeshya imyaka mu batanya imyaka 17 Sexuali yabaye 22 bagiye kubera imyaka. Ukibuka ko cyagiye tujya muri Mexique? Abanyarwanda bifashe muri Mexique bifashe barinze kwifashisha cyacyuma gipima imyaka. Kikanwigira. Kikanwigira. Nabo ubundi ngabanyafurika abanyarwanda ninde bari basezere babiri ari bo bandira. Ntabwo twari tubaza bari mu myaka nka 25. Bajye gukina irusha mu gihe batanye imyaka 17. Ariko bari yabo bariyo kubera icyuma cyakiri muri Mexique byari byo pe. Ubwo bara 17. Bicyo giye bafoste na ba Emery ubundi barakakaje bari muri za 31 guswa menya ko abari bari munsi yabo ntabari mu bose bari mu myaka 17 rero iyo skandari Rayon Sports dutangira turya rwose umuba nyuma y'ibyumweru bibiri tumaze twitoza imyaka navuga ko niba imyaka ntago ariyo kibazo wa mugani ngarukiye ngabarube n'abakinishije n'abakuru abakuru se no batatsindwa n'abatoya anako abatwa niwe batatsinda bakuru kandi bagakwiye kuba bafite imbaraga ayo marasa ashyushye ubwo rero tukiriho tubijyaniranye na Muhire Kevin kwa gatatu nawe arari koroje Muhire Kevin kwa gatatu waganiriye n'igiti kuri 16 hari ryari uyu munsi 18 aha tumusebeje se va ko yayigira re ari se yavuze ko yagira re ariko hari ibindi yavuze yaravuze ati buriya mu Rwanda mvuga ko ntajya muri apeli bimeze nka gereza nari mfite imyaka 14 15 ati bwari ubwana ati nyuma yaho nagiye mbona n'ingaruka nyinshi none bishatse kuvuga iki ati amagambo menshi ku bapeli harimo abashaka kunsinyisha natwe bashaka ati iki cyana cyavuze gitya ati ubwo rero nari umwana ndabisabira imbabazi kuba mfana Rayon Sports ntibikuyo ndi umukunzi wa Rayon Sports ariko sindi umufana wayo nta kipe mfana byumvikanisha ko zose nazi kinini niba atangiye gusaza imigeri yuko aperi noneho kera kaba yayisa ari kuyisabira kujyamo ya uramenye kandi yavuze ngo abyicuje ngo nabisabira imbabazi oya umva ikintu icyatuma wicuza ikintu nk'icyo ngicyo ni kimwe hari uko bakubwira ngo ubundi baravuga ngo nta munyamakuru heze inguni urumva no mu kinyi ntabwo agakwiye guheza inguni kubera ko
mu byukuri ejo bucyabucyana yandi yego cyakoze tebyo aho ngufite kuzana ariko kigeza ndumure ejo bune nkabona akazi muri apeli njya kugora eh njya kugora cyane ikorera ayo magambo kwera ubugambo rero nirwe ningirizamo ngo ndi ngo ndumure ngo ndi biki abafa nkaba ndikumiriye nkama nkumiriye isoko ryanje isoko ryo kari kumira none keve afite kuba wenda n'urugero afite kuba fana Rayon Sports cyangwa ni umukunzi wayo yagakwiye kuba yarabonye amakwaca menshi nko muri apeli ariko kubera ko apeli nayo ivuga iti uyu ni umureyo n'ubundi yarabigenje karemera nta kintu yatumarira ahubwo azajya anatugambanira nicyo ngicyo nkeka ko yasabiye imbabazi no muri kariyeri ye nubundi nicyo ngicyo ahaje naho kuvuga ngo ni amaco y'inda yo kugira ngo ajye muri apeli sha naba nkubeshye abajijwe nanone ku by'amarozi arabishimangira yivuye muzi n'umuzinga aravuga ati mu Rwanda harimo ibyiciro bibiri by'abakinnyi bakina umupira w'amaguru harimo ababikoresha ndetse cyane hari n'abatabyizera ati mwaba batabyizera ndimo ati mwaba muzi cyatuma ntakina cyane 2013 nari mu bihe byiza ati warambwiye ati umukinnyi wese ugomba gukina cyane bivuze ngo yemere yari yarisize se ubwo byumva ko ikipe yose yakinnye cyane yari yarisize bose bari barisize nasugira Ernest niyo ubwo burangira ibyo bya yari yarisize ari nitoto bika bya bindi byawo urumva ngo warabwiwe niko yivugiye ati abakinnyi bari gukina cyane bamamaga ati niba ushaka gukina cyane isige ngwino batizwe mu mazi menshi atari umugisha ariko undi ati byo simbigenderamo ati bye bye Haruna bwazakina mico bye bye ngora gugu bye bye ati ngiyi ntandiro yo kudakina cyane 2013 nari muri forum ko ndongera mushake tuganire muri no minsi ndanamukumbuherwa ndabanza ave muri kampu y'ikipe y'igihugu azana insinzi cyangwa insinzwi cyangwa insinzwi uno munsi sambiri ejo bundi nari kwiretse uno munsi sambiri z'ijoro ejo bundi jabo ryivanguye umva nkubwo ibyo natangarije kuri radio imwe mu mujyi kwa gatandatu y'abamatera ariko oya terpe nagaraba mate byihoreje ikintu yireke gusa none uvuga ngo gitanga none se njye narabibonye warabibonye ndayizi rwose warabyumvise mbivuga ngewe ntabyo numvise ariko radio yo narayibonye yaba amateri se cyane oya umwe amateri ubwo ni wowe yaba we umva umbwirinda urumva azitari aba amateri niyi nihubwo niyi aba amateri ubiza abasinya sizu nizi ko nazo zijanze zaza niza amateri taje baciye Ko no. Oyas, narimo. Oyas siga. Siga. Iyo nzi ya India. India sa. Eh? Ya India sa. Sa. Uri ku nyine ni uri kuvuga gusa. Afa yavuye. Oya ntago shoka. Oya ntago shoka. Yaheruka gukomera. Hakikora senior. David kabuga. David bayigana. Urumva se? Navuze nti ikipe cyo gambavuye umunsi. Isaha isambire. Ni gice. Imihanda ya Kigali turaba tuvuze. Tuzamura amadarapo menshi mu mihanda ya Kigali kuko ikipe ya Libya yahawe n'ishyamba ry'umupira w'amaguru iwabo buri mukinnyi $5,000 by'idolari mu gihe batsinda ikipe ya Benin bikamara iki niba itsinda twebwe tutatsinze barahita bari bakwalifaye mu cy'Afurika ikipe iva muri Maga yisanga mu cy'Afurika zari ziraho zitegura zatanije iyo ni Libya No Benin kavuga iti twebwe n'u Rwanda rwajya gutsinda ibitego 1,000 cyangwa 100 yabishoboka twebwe turasabwa draw i Tripoli yirabaye ubwo urumva uwo mukino wa Libya ishobora kuza gushyiramo ingufu kwa Libya uko igenda itsinda hanyuma rero Libya yazishyiramo yagira mwebwe bimeze bite twebwe rero umva impamvu ihari mwebwe mwashyiriyeho hanga uwo bita Stande Bobo Ntwabari uwo ni umugaridiye uri mu beza muri Afurika hagarimo bamara gukina match ya Nigeria bahuje na Benin yakire message ku munota wa 45 cyo cyambere ko papa we yitabye imana match irangira yahise ava muri camp ajya kwita ku muryango ajya gutabara uwo bita Ademola Lukman ku munota 70 na yavuyemo hinjiramo Franco Nyeka imvune baravuga ko ikomeye cyane ataza gukina ndacyakomeza bamwita Ora Aina umwe mu ba defenseur bakina kuri kabiri mu Bwongereza beza ikipe ya Nottingham Forest Nottingham yatatsira atakamera avuga ati kuko mwikarifiye ko mwabaye qualified ko turi kwitegura ikipe Arsenal muri weekend mwaduhaye Ora Aina rwose
kuri kuri kabiri hano tinga matari ku rwego akaba yitoze n'abandi akajya muri munsi murashaka kuzamurekura kwa kane kwa gatatu mugashaka ajya mu kibuga shipya Nigeria ati ibintu birahari twara abasakinyi batatu mvuze Galatasaray bimeze bite kutavuga uwo muri Galatasaray ejo bundi cara video arimo aramukana namutsinzi hanje bahuje urugwiro abana tusuko ntabwo ubona ko ibintu ari umutekano avuga bati mutsinzi hanje arimo amubwira ati akose wakigaboye kumwabonye insinzi waduhuye izo facteri nkubwiye zigira murenye izo rero izanye nize ejo nzaza nkubwira ati amavuba afite izo facteri zose ananirwe oya amavubi uyu munsi mva ku gahunda zimeze ako wasanga wa muhanuzi waduhanuriye ejo by'afurika iby'icyisi yari yabyitiranyije n'iby'icyafurika ndinda abahanuzi ntagakubeshye iki ntagakubeshye ye nagende uwahize upinga ubuhanuzi bw'imana ntabwirwa n'iki niwe wamwoherejeze bajemo gutsindira rwose no mu rwanda ugatsindira zimbabwe ugatsindira south africa birashoboye ibintu byose birashoboka ahubwo nk'uko biri kugenda bidufasha dushobora kudatsina imikino yose ariko n'abaturiye inyuma ntibabyitwaremo neza nk'ubu ngubu umukino ine tumaze gukina mu gushakisha itike y'igikombe cy'isi twatsinze ibiri tunganya umwe dutsindwa undi ariko n'izira inyuma zifite nayo imikino ine nazo ari ukuntu zagiye zitakaza ubwazo kugira ngo tube tukiranga ibyo by'icyisi nkivemo aracyarika ahubwo uyu munsi saa kumi na mbiri u Rwanda urabona igitego uyu munsi rero ukuntu gahunda zimeze urabona igitego kugira ngo abantu badukurikiye tubanze tubahe ubwino kanari urumva na kafu na televiziyo rwanda yego arashwanye nabonye televiziyo rwanda y'intwigirizi itanga n'amadarapo itanga n'amantuze menshi urumva ku banyarwanda ngewe rwose urabizi ko mbanza kwivuganira na ba nyir'ubwite nivuganiye n'umuntu wo muri kanari mubaza niba ni kugira ngo umuntu arebe kure yanagura kabonoma tubimeze bite rero ntabwo ngiye kukubeshya rwose kandi uriya muntu ni umuntu atari ukomeye muri kanari niwe ushinzwe ibintu byinshi bigiye bitandukanye arambwira ati twebwe na arativi buriya mu bana bacu ufite amakemwa hari ukuntu bava mu mpano n'intamakemwa undi w'amakemwa arahari amakemwa yarahari pe yeruye uti byagenze bite umubano wa kanari na arativi na kafu ubwo se nyir'ibintu akaba ari indi kanari purisi weni bosi nyir'ibintu ni kanari ikibazo gisigaye kiri kafu na arativi nyir'ibintu ni kanari kanari rero gukina mu mikino nyafurika mbanze nkuheho gato ubundi ukomeze iyo imikino nyafurika ihari idiringa na kafu kafu ikavuga ati nanjye ndiringira n'amacano ya buri gihugu kiri bwakire ubwo kanari nka de bosi iravuga iti twe dushatse twakugira dutyo ukavuga ngo akisesi twayihaye kafu kafu mwebwe nimwe muri busaba ibihugu nibyo bisaba bisaba kafu kuri bene urubyiruko turya atatu ako maci yaciye kuri kanari ariko yaciye kuri kanari hano mu rwanda gatatu kuri kanari puri siporo gatatu kugira ngo yakisesi hano mu rwanda ariko ko byasabye natwe kugura bonoma ya veni urabyibuka ndabyibuka rwose ubundi maci z'amavubi zacaga kuri rimwe yego kuri akisesi na rimwe bigusaba inoti ya gitanu yego urumva kanari avuga ati kanyarwanda mugomba kugura iya veni ya yindi yitwa ikaze noneho rero icyo gihe kanari yari yavuganye mini arativi yabonye yishyize kuri veni iravuga iti none se mwayiduhaye no kuri arativi tukayerekana kugira ngo n'ufite arativi ayirebe yego ntibisaba bonoma ya veni arababwira ati hanyuma tukaba twayishyiriye kuri veni iki tugacuruza gute twe hano ni muri kanari aho ni muri kanari ati twe tugacuruza gute arativi ati murayitwimye bati rwose utayigura iya veni abyihoreje ngo ntabwo ari bo bishaka ubwo uri kumva amakemwa aho yahereye ndayumva arativi urabizi ko nayo kanari iri hano ariyo iyigira gute iya fiti urabizi ko ibisamagwe biba biparitse hariya ku mahoro aribyo bitanga borodokasiti rayitsi bikinira iki byose kanari iravuga ati oke ubu rero nayo hakurya muri nigeria arativi nidasaba
ufite uburenganzira bwo kwerekana muri Nigeria ngo ayihe kuri RTV cyangwa igure. Tayari birarangira amavubi ntanu tuyakuye kuri Canal Plus kuri nyine noya n'ese ku Canal DSTV kwerekana ibintu by'ibihugu byo muri Afrika cyane ubu ni ugutunga tukavuga ati bo bita ukikozada kwa Dive wayo ho birakunda kuri radio Rwanda byangariyo kwa Dive urumva ariko kuri televiziyo ubu dutegereje kureba Sandrine Sheja na Barore Deje Inesi nimba bagura tukareba match bagurese kuri televiziyo y'igihugu kari yacu katari yabo ibintu iko none se biri ari amafaranga ni unamugoro ari amafaranga nibaza kwemera ko ibintu biriho ari amafaranga nibakagira ubugugu ira televiziyo si twebwe nitwe wa mugano wa Kenneth kugira ngo ifunctione nitwe ni yacu ni yacu none se uri muri yagundira ngamari icyo tuyishakira turayishakira kinezeza abanyarwanda nta kindi tuyishakamo nuko twerekana nta zindi ndonyi kuko nigira ibyitanga we nangwa bavuga nguti wenda twe tubereka amashusho ariko tubaha n'ibiryo ku ruhande muvuga muti ayo twakaguza amashusho reka tuyahe nta bindi shinzwe n'aho amafaranga mwebwe igure izabura agashahara k'abakozi mwebwe bahagarikize ni ya leta ndiya ni ya leta ntabwo abakozi ntabwo imishahara yabo iva mu kwamamaza oya afite hari amafaranga y'abakozi mwebwe nimushake amafaranga muyamare mu Mara TV mwatange muri Arabiye haranda azava imishahara izava mu Barani ni mfotera. Iyi ni abakozi barana ba leta nta handi. Rero ikiza cyo tubashakaho bahahe ni amashusho muyahaha abanyarwanda bayabona. Ayo igiciro cyose byabasaba. Mu gitange pe. Uko nubundi bitaba ibyo. Uko nubundi barabayoboye nabahagarikize. Baraduhagarariye. Bahagarariye inyungu za rubana nyamwinshi. Bahagarariye inyungu za rubana nyamwinshi. TVC yabo, radio si yabo, ikigo muri rusange si cyabo. Ntabwo amafaranga muyakuramo ngo muyashyire mu byanyu bwite muyandika ahantu kuko ntabwo muri bivuge ngo abakozi barabaranga guhemba bazahembwa na leta nta kindi imodoka ntiziri uko zigenda n'ubundi zangwaga esanse amajana amaritiro amajana kandi zakomeje kubaho rero ikiza ntitubure mace batubabare kandi bishize Barore Deje yatwise guyo yisegura kwa Nyarwanda avuga ko bazajya bagerageza ibishoboka kiretse mu isanduku yabo ya leta atarimo nima nta kintu kirimo eh ku buryo babaca nk'ibihumbi se nka n'iby'idolari bakabitanga ibihumbi se nka n'iby'idolari kamace kamwe eh nikibereyeho none se n'ibizi bitatangwa na Sango Star TV nibitangwa na Mama Rwa Gasabo TV n'urwa Gasabo Sport nibitangwa bizatangwa nande zitukwamo nkuru mwebwe n'ibindi bitangazwa ku byerekano bitabona nta bushobozi mwebwe nk'umubyeyi buriya ntago aba yemerewe kubwira imbere kujya imbere y'umwana ngo avuge ngo umwana uyu munsi urashonje ugomba upfe ntajya mfite ukabeshya umwana uriya ranja ukamubeshya ugashyiramo ingufu zawe ugateka isikwime kongera ati hari ibintu ntogosheje ibyo nabyo si byo neza ijya ku masosho medi dutangaze ko maci ribe tuyibure ibyo nibyo bibi niko ko ushoboye yitwereke niwe atwereka akadomo nubwo atabyo ushaka bakavuga bati hano hose tv bipfuye ku munota wa nyuma ariko twari twagerageje ariko kurenza icyo udashaka kumva ni iki kumva ko idahari hari igihe bigeze kubikora nk'ubwo ngubwo batubwira ko match yari is a half time batwereka igice cya kabiri 75 75 nabyo ntacyo baba batweretse ko bagerageje uko bashoboye ariko ntabwo wemerewe kujya imbere abanyarwanda ngo uvuge uti ntabwo turi bubereka match kubera iki irasaba amafaranga kandi amafaranga leta tuzi ko iyafite kino kigo ni icya leta kugira ngo kibeho ni imisoro yacu reka nanjye nikirimo ta nubwo wenda nshobora kuyitanga ntazi direct nta nubwo nyitanga ngiye ngo muri Arabiya ariko iyo ndimo nubaka igihugu mu buryo bwose bushoboka ntanga ipatante nagita ngo n'abacuruzi gusa oya nanjye ngiye uruhare iyo ngiye kugura akantu bakampereza inyemezabwishyu mba nubatse igihugu n'ibyo byose tubikora nk'abanyarwanda ibyo byose nibyo bigenda hakavaho najya mu kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru ubwo tukaba tubikoze twikorera ubwo mwe ko kwikorera nuko ibyo dukora niyo mpamvu leta ibibabwira ngo mwaka inyemeza bwishyu niyo mpamvu njye ndayaka cyane tagica ndayaka usibye ko ari n'ibisambo ugura ipantaro y'ibihumbi 15 agahita aguhereza akanyemeza bwishyu ko ari 800,000 mujye munabyanga ariko mujye munabyanga umubwira ati mpereza
inyemeza bwishyu yuzuye bishaka kunyunguta imisoro y'igihugu n'abandi bakozi ba leta nyumva n'abandi bakozi mu bindi bigo ngo mu buryo bwo kwepa imisoro agukacika yangaya nari bube registre wenda bari bukate imisoro ubundi mu gikaga gato bati mbwira nomero yawe di telefone sha ntukanda kanyeri bintu yiko ibintu birahari rero icyiza teretse televiziyo Rwanda nikora uko ishoboye ikaduhereza uwo mukino abanyarwanda tukajya mu cy'Afurika tubyirebera n'amaso yose cyangwa bikanga tubiraba buriya cyagiye Uganda patosi patosi Uganda dukira mu Uganda ngo ibitego twahushije sha ndavuga ati ya kwere munyandi mugisha Gilbert yibenuye yigize ashaka kwica umuzamu kandi akwiye gukora akantu gato ya makinitsinda buriya igitego badutsinze ntuza Nigeria cyangwa dutsinde mu mahoro ka gatego bitwitsinda ariko twari oya ni umu tipe akozeho byarize mu mahoro ryari mu mahoro jo bundi vuba hagatego twitsinze nakwata Nigeria ntabwo yadutsinze mahoro oye ni aperi n'amafubi aperi ubwo ni piramide yitsinze cyo kuba aperi aha uri bu ka gatego eh ramini bate yabo bakitsinda ni kuriya ubundi bagakina ariko oya iri joro nizeye ko n'umutima wanjye wose kuri uyu wa mbere kuwa kabiri bafite kudukonje konje kubera ibyishimo by'abanyarwanda rwose kubera ibyishimo by'abanyarwanda ndakumenyesha ko ejo mu masaha y'ikigoroba urayitanze ku kibuga mpuzamahanga cya Kanombe abantu bazari benshi indabo nyinshi bajye kwakira ikipe y'ubumaguru tuba twatsinzwe izanye izaza nk'ibisanzwe tutabizi ibebera nk'uko wagiye ibebera uzigenda nta muntu wabimenye yafata igifatwa ku kibuga cy'indege bari kujya karekeza ntabwo yari yose baramwishe usibye Jean Nepo mu bicu niwe nabonye postinga ku mbuga nkoranyambaga ziwe tumenya ko wagiye na ekipe ntanyagoseko nanjye ariho nabimenyeye njye nabonye yashyize ku namenye ko ikipe yambutse ubundi twongeye kubabona barimo baterezamo agakashe bageze iri rwose rero ejo njye ndumva ntazi ibyiringiro ndi kubikura kwimunsi tugomba kuriya mu gikombe cy'Afurika cyiza nawe uri kuvuga ko utazi aho uri kubikura icyizere se ntabwo nawe iyo uvuze ngo ukize ubundi ikize umva ikize ukuntu wagisobanura umva ikize ukuntu wagisobanura ni ibintu wizera ko bizabaho mu by'ukuri ariko bitabikirana icyizere kirarema inzira ku murimo cyangwa ni imigani ibiri ubundi isobanukiye nagaho hehe ibyo bigize icyaha ashaka koshya umuntu wowe ntabwo ugize icyaha si icyaha ntabwo ugize icyaha ni ukuri aho kwihemba ubwo oya ntabwo ari kwihemba ni hehe havuge niba atari kwihembe ni bavuga mu kinyarwanda cyiza ngo reka nkukure agaho ukunnyo inyo si ikinyarwanda akubasha ibintu bizagenda bite ubwo nawe ugiye kuvuga ngo umwaka uzagira amezi angahe none se ubundi uzagira angahe ko byapfa waranze kurangira pe kubera ibitendo se none umwaka utahawe ewana uri gutegura uri uziruka yakamana aragira ati natangiye umwaka nta purani n'utaha rero nabo nta purani mugenzi we nzovuga ati avuga ati ibintu ntapanze mu mezi angahe iminsi 40 se bamugiye kuyimpangira amata uyu ni impfabusa muri shopizi yacu ariko niba utajya wumva ibiganiro bya bando warahombye njyane kamukagira kuri burutusi burya iyumvira nkaseka njyewe kanshaho gutya na sikururiga nkahita mbona ni nk'agace kanshi wowe wumva uturiri gusa njyewe rero ndeba ibiganiro byose buriya nshyiramo hariya nkashyiraho burutusi nkaseka ni abanyarwenya ni umuntu watari cyane kabisa wanyarwanda turareba amaso sisi sote lewo biratangira ijoro kandi mbikubwira aha ngaha ni uko wenda kubetinga cyangwa se kutega kuri jyewe ari haramu kandi ndeba ariko amavubi nkurikije ukuntu
muri betisi barakubiye bayakubiye gute none se si wowe wambwiraga ko ntuza riri guhabwa amahirwe make ye gatanu ribisi yari kubiye gatanu ari ubushorwa miliyoni gatanu na miliyoni magana atanu eshanu umuntu wari yashyizeho miliyoni kuri ribisi itanye eshanu ariko igihe utajya umbwira ngo mbwira abantu miliyoni usigaranye ngo mbwira abantu ba betingi kuko ugiye kubetinga urumva ntiharamu ntabwo nabikora ariko iyaba nabikoraga twaka betinze uyu munsi amavubi agahita yikarifiye ase insinzi yacu yose yarya oya twebwe harimo tirigonometiri niyo mpamvu nkubwira ngo twe turaba turi mu kibuga yacu irasaba doro ahandi doro turaba twatashye insinzi yacu irajyana n'insinzi ya ribiya niyo mpamvu ribiya yifuga ati twebwe reka twitsinde u rwanda ntabwo turi siri ko rwatsina nigeria iwapfa niyo mpamvu ku ruhande rumwe hari kwete wumva ukumva ribiya kutsinda iyo nubwo ibyikorera irabibikorera n'abanyarwanda ribiya nitsinda iravuga ati twe twikore ibyacu mu gihe yatsinda mu gihe yatsinze itsinde uzana insinzi yaryohera keretse ribiya itsinze urumva noneho ikagenda ikakijyana match karangira mbere yacu ntabwo bava mu kibuga kubakuramo bakwitabaza polisi y'igihugu sitade bayirangura abanyarwanda sitade y'abandi bayirangura bayisohokamo bakubwira ko muri sitade match irangiye bitarenze iminota 45 turayisohokamo kugira ngo utange ikibuga cy'abandi bagikore maintenance ariko twebwe dushobora kuvuga tuti n'amasaha abiri twiryamiyemo ibiro nari ibiro ni ububanyi n'amahanga ubwo niba twabikurikira kuri rayivu zawe abayinga n'abayitagera rayivu nicyo kintu umukundiriye ariyo ariko uyu munsi ribiya gutsinda cyiza amacu zirabera rimwe aho muri ribiya baravuga bati rwanda barubanje ribiya yakina kibuno mpamaguru bene iravuga ngo iki iravuga ngo mu gihe tubwabwe tusaba gutsinda u rwanda rwo abantu bari kwibaza bari kuvuga ngo ariko nk'ubu u rwanda ngo ruramutse rutsinze nigeria ngo nkabinde kubusa ndagira ngo umenyeshe ko ibyo bitakunda ibyo ntibikunda ariko niba byabaho ntabwo bareba ibyo tuzigamye n'ibyo twinjije bahita birebera ya yindi dufitanye ibibazo ariko tugomba kwisobanura bimeze gute head to head badutsinze bitatu gusa bibiri kimwe imibare yabo irabavugira niyo mpamvu bavuga bati kunganya twebwe twishe match niyo u rwanda rwatsinda ribiya nawe tukagira imana ikadutsindira bene ivuga ati twebwe reka twarakuye kaduro muri bene cyangwa twarayitsindiyeyo ahubwo nk'iyi ribiya niba mbabaje nka cya gitego cya ribiya cyakubiye kuba ari icyacu tuvuga tuti reka tugire rwose ubundi byashobokaga ari ukugira rwose twenda kunganya amakipe y'ibihugu y'abasinya tunganyiriza hanze ni menshi twagiye dushaka kaduro twayiparika ariko dore ikibazo none ni ukugenda ushaka wini unavuga ngo bene ntiwininge cyangwa ngo yegarize ahubwo mashi zibera rimwe hari amahirwe y'uko u rwanda nka ribiya ishobora gutsinda nka bibiri kuri kimwe ikaba twari kuvuga ati reka tube turetse ibyo mu rwanda twe turamenya ko twikarifiye mashi irangiye u rwanda kikabona rukabona kimwe cya penaliti cyangwa akavita fanweri akajyamo agahita atsinda koroneri y'umutwe kimwe kitishyurwa ariko kuki utakaza icyizere vuba ntacyo mfite pe bobo ebu ni kutangarize usipoteze matumayene si kureho sinajya nkumbeshya abanyarwanda kandi nzabikubwira ejo tutapiga munsi ntibigenda gute uyu munsi nitujya mu aha tubyemere dutya nitujya mu cy'afurika urangirana he nitutagiye urangirana urankorera iki urangirana he nitutagiye ushaka iki uyu munsi mpite njya n'abanyarwanda kwanza bagakwiye kuba n'ikiganiro bakireba no muri minisiteri
iyi ngabo ndi gutera abantu mu bitugu bazi ko mu gihugu cyose abantu bose bacitse imbaraga bagahita banjyana nka Radisson iminsi itatu urarayo nkonjya noga akaguhuka Kacir, no, not Maggi Hotel. Kacir, no, not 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 Oya, ese uya buri gihe cyose. Nabonye ariko bahita ababijejwe bahita bandika itangazo akavuga ati iki gice kinini. Iyo ari umuriro cyangwa amazi. Twebwe ni ibindi bindi. Amazi ariko bura. Noro nkawe cyiza, umuturage atavuga ati inkoro ubuvugizi. Mikoro ngiyo. Ikora ubuvugizi. Nikora ubuvugizi kacira umuduha amazi. Mu siba y'ibisumizi kagari ka. Kacira. Karuganwa. Akagari karuganwa reka njye mbigukore neza urabivuga urakaye. Turababaye. Mukarere kagasaba harya umurenge wa Kaki umurenge wa Kaki akagari karuganwa umudugudu oya oya kakamutwa akagari kakamutwa umudugudu umudugudu waruganwa isibo y'imisomizi oya ntanubwo ari isibo ubwo ni mwaho kagari kose karuganwa ngire ngo amazi arabona umugabo gasiba amazi nayo rwose babijejwe abantu mutwumva muduha amazi mugereje uko mushoboye bo bari kuza ku kazi icyo n'icyo ari cyo n'iki aya Ufite umunabi ariko abandi ufite umunabi ntabwo mvuze ko ufite ikijerekani abaye hate ikijerekani kiriya kijyamo amacupa 30 ngiye kuma na depite mfite nka bibiri by'amazi se cy'amazi cyaro wa muganda wanjye bavuga ngo icyaro kiva muri iki kubona byewe neza ubu uravuga ati nditeganyiriza ntaganye yeho amazi yigeze kugenda mbura narayariba agashaka abakobwa kuba kutiteganyiriza mu bitaro n'umukobwa uvuye kugura ibiniri bibiri agiye koga abiki ibiniri bibiri oya ipamo y'imana mu gihe agiye avuye kubigura kuravuga ati ndagira ntoze agiye kubyuka bibiri kandi wowe utabyumva ubwo ni ubusirimu wowe utabyumva ukavuga ngo mbega gupfusha ubusa we ati nubwo nagura amaji nk'inywera ubwo nawe ati ademiri agiye nati ademiri wese kagura n'amakeye kiriya gicupa muri stade uziko bandemaje we muri stade mahoro harandemaje cyane kiriya gicupa uzi amafaranga kigura kibamo se inote ya bibiri ntakunda ariko ubwo ni uko nguko ubwo rero amavubi njye nafitiye icyizere rwose cyinshi cyane njyewe njye ntacyo mfite uyu munsi turara turirimba ngo insinzi bana b'u Rwanda insinzi gendayire insinzi mu bice byose insinzi ejo turara uyu munsi turara turirimba ejo tuzazana mu kiganiro bya bindi njya nkushinja nanjye umbwira ko ari njye wabigiyemo yabakufuma none natamenya kupfumagura gutese ribitsinze tugatsinda eje ntiwangira oya oya ni nukwizera nukwizera imana nukwizera kandi nta bwa ryari nayo idashobokera mu kwizera yihorere yewe nonese watakaje icyizere se ntacyo mfite babwire bagaruke rero bajye none bari gukina uri kuvuga ngo bari gukina barangiza umuhango shatse baza uravuze ngo nta cyizere bari kurangiza umuhango ni kuvuze he hanyuma nimutsinde iyo match mukakomeza bob muze gukora n'ikimenyimenyi akantu amavubi nagihindutse afite gutsindwa ntagatsindwa ejo yashyireho ntabwo mbetinga wini ya nigeria oya ntabwo bishoboka kandi njye kuyigura ntabwo bishoboka hari uko amavubi wagira ngo warayibagiwe bamaze kubakinga ibikarito mu maso mu babikinga njye sindimo ndabazi bihagije ariko ntabwo bishoboka erega reka nkubwize reka nkubwize ukuri 87 wa munota urabyibuka arisene wenga gitoza arisenal yamaraga itanu atazi insinzi iyi tanu yatsindwa na za Southampton za Stoke City za Burnley mufuna za Burnley wenda na za Porto Wanderers agahita kuri izo Man City yakire cyangwa yamwakire avuga ati umusa uyu ni uwanyuma yahitaga yirasa tatu avuga ati muramushinja iki ibintu uko bihari rero amavubi nitaye uko yatsinze pitira u Rwanda nijoro dufite kurubona mu nsi washya Brazil spitira yaravuze ngo igishoboka cyose kugira ngo tujye mu cy'Afurika akimara gutsindira amaci twe turaza kugikora
igishoboka cyose turategura Libya dutegura gutegura byihorere nabonye ariko witwa ene nkara mubuze kabisa none ambassador Pierre Damien abo muremye oya pana pana abo muremye nzakora gashya pana abo muremye nuza bazivamo Christophe inara mubuze yabaye muri yabaye muri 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 guverinoma kera kabisa harukuntu rero umusaza buriyo yitwaye neza kohereza nk'ahantu tugenda ibintu biriho ubuduhagarariye muri kira gihugu ejo rero nabonaga aganira na David Bayingana yagiye gusura ikipe y'igihugu avuga ati basha tumwakoze ibikwere tumwakoze ibi abageraho ni benshi kuko nta gihugu bari bwajyemo ngo bari kwakirwa na ambasaderi w'icyo gihugu ariko akenshi birangira abanyarwanda dutenguhanye ariko ndakeka ko uyu munsi ariko baramutse batsinze twajya nko mu cy'Afurika twazongera kuvuga niba badutuka spitira noneho niba badukubita spitira yahita ajya Nyagatare kugura inkoni muri ya modoka yagenana inkoni kinyafu yo kumaze iki avuga ati mu myaka 20 hagira umunyarwanda uzongera kunkiriti nigiye wizanye ni ngiye uje yagenana igiti ariko spitira birashoboka birashoboka kandi uyu munsi wowe uravugira uti barakina rukurangiza umuhango njye navuga ko bakina bashaka insinzi gusa n'ibitaba ibyawe nibyo mvuga yego uzibuka ko ibintu nabikubwiye kibihe kamavuri turi bwikarifire ijoro n'ibitaba n'ibibi byo ndi kukubwira njyewe nanjye uzibuke ko nakubwiye ngo nta cyizere nzatamya ko ari babiri bishe umwe kuko hafi nk'abanyarwanda hafi nka 90 kangahe mukaya mpunzi nganira na madamu umunyamakuru akubwira ati rya jambo rya batatu gusa ntumbaze icyo yabivugiye ariko nayo yavuze atatu rya ni ryawe ariko n'ubundi byaba bigora ko kaburiye mu isinzi akabonekera mu isakara urigariye oya nyine ni ko abanyarwanda tuvuga ariko kabonekamo erega iryo sakara mu isinzi ari ubwoko kantu uba muri gushakira mu isinzi kaba kagiye ku giti bita sharupa bakita ndetse we sharupa ndetse haribaho cya kindi bakira hejuru aho kantu kakaba ariko kari mukagashakira mu isinzi yewe no mu izamura ry'ibiti cyangwa iry'amatafari icyo giti cya kiri hasi wagera mu bushoho uri mu gisakaza ugasanga ukantu niko kwafashe cyangwa niko kari wayi noti bitashoboka ingabo zawe jihadi bizimana ingabo zawe spitira sananiwe bamwe mu ngabo zikomeye cyane mangwende niziba zidogagira nka za muhire kevi na bamuzungu mamwidogagirira mu gihugu baye babo ariko spitira ukaramukukizamo umuzungu n'umugoroba kubera iki se nyamara hari abamushinga ugasigara uboneka kizamba ndi kuvugaho mu ikipe imwe vamo nubeza nguni ngo nubeza nguni bwaryo ugasigara uboneka ariwe byiburute akabaraga muzungu bakora akagwa ndaba nkubonye utambonye buriya amakosa ikoze ejo bundi ntagira ngo ntitwayabonye bacya Robert nyari ukuntu gisimbuza bagayogo kabona ikipe iramuvinga cyane rero ndakubwiza ukuri ko nawe yabibonye ibyo wabonye kandi yarize uyu munsi yaba bari aba washamburiyaje yaba bari gushamburiya yaba babandi baba barimo badogagira kuko ikipe ntabwo iri ku rwego rumwe ikipe iraza kubona wini hanyuma mbarenga afite n'uko yadogagira kose mbona adogagira kurenza mwene wabo bo mu majaru wo mu burengerazuba uyu wa pe kagege byinjiye jibere mbarenga amushyiremo ayi hariya se yakenyeye kabiri aho amavubi 2013 cyane ibyo yari yisize ni muzima cyane ubwo nubwo nizere ko agomba kujyaho yambaye bene yadutsinze 3 kuri 11 twa 10 none ubu turi uyu munsi turi 10 na zingahe z'ukwa 18 z'ukwa 11 none se bigenze gute ni ibintu nari ndi kureba ngo bihuze se uhuze atabuguzi u Rwanda ubushize rujya mu gikombe cya Afurika 2004 rwagiye i Buganda rukora amateka match ari yari yabereye mu mahoro ubu nshuti yinasi urashaka kumugira rimwe gatatu banza wumve
twebwe ntabwo twitaye igitego aho kiri buve na rwa fiyake niwe wagishyiramo urumva u Rwanda rwagiye Uganda Uganda araje Kigali u Rwanda rurerwa kwitsinda baranganya Uganda none yanakurase yakuratiye amahoro none Uganda yo yasabwaga inota rimwe ibe qualified u Rwanda rusabwa gutsinda none Uganda avuga ati nk'ikipe na i Kigali nayo yinikiyeyo nayo ushije ibitego hano Uganda nukwibaza ngo ni bingahe urabona nk'ikipe yose igiye iri gukina match kabona qualification abafana mu mihanda za Kampala barameze batyo avuga ati kaje gusezera u Rwanda tunarukubise Uganda aratatse pe yewe n'amapotere yakubita bikagarukira ku murongo niwe bavugaga ati ya feye y'u Rwanda ko Uganda ngo inaze Uganda yageje no guhamagara muri kafu yavuga ati iriya match ntabwo twe tuyemera nigo duteranye za mabuze umupira ukahagarara mu murongo nta mvura igwa ntaki uhagaritswe n'izembaraga amapoto bakubita wenda bakubita ipoto ukona umuzamu arihagarariye umupira wawuretse uragiye ugonze ipoto inaza ari nyinshi umuntu adukoreraga yarapfuye umuntu adukoreraga kijyagiye Uganda ngo yarabazinze ngo ese igenda rero avuga ati inaza u Rwanda rufite tuyikube kangahe kugira ngo rutazongera kujya muri kandi ubundi ukundi naho duhuye hose tugiye tubatsinda Uganda natuzingure n'ubundi yabonye qualification natuzingure ngatuzingure ibyo ni babiri ku muhanda ariko u Rwanda kubwira ko rwagendaga rusabwa gutsinda nk'uko bimeze urumva rwageze ku muri bwebwe ngo ntagarusabwa gutsinda gusa twageze kuri match ya nyuma urumva tuvuga tuti icyadutabara ni ugutsindira hanze n'ubu ngubu tutitaye biri muri Libya wivuga ngo tutitaye tubyitayeho cyane ahubwo ndetse wa mugani kuko nibyo byibanze kurusha ibyacu oya ese ubundi byibanze ni ibihe byibanze ni ibyari byo gutsinda kaza ko twanakigwaho ahubwo ibyacu nibyo byibanze none se ari Libya natwe aho ubona kubona igitego bigoye kubona wino bigoye n'ibyandi none se nyine twebwe tubanze dukora ibyacu oya ni Libya oya ni twebwe kaza ngo ari ya Benewus ku nibigenda oya umva kubigwire bavuze bagukije mu akavuga bati u Rwanda na Libya haraza kugira ikipe igorwa n'igitego ndetse cyane hitamo ikipe ushaka itsinda ni iyi mbere igorwa harimo iri bugorwa no kubona igitego Libya yo babanza akanshya muri comfortable zone akavuga ati u Rwanda tworoherwe na Libya Libya nimba ari ikipe iri bugishake ku bwiza no ku bubi ni Libya irabikinyotewe cyane uzi kuva muri furufi ukaba ushatanira itike izindi kipe bagiserebuye baserebuye wini nk'aho bagiye mu cy'Afurika noneho ubu ngubu stade ndakekira iza kuba yuzuye pana bya bindi byacu twagiyeyo hari agahande kamwe toroshi buroze bene yakiririya biju kabasifuzi ibintu byose ahubwo iyo match kugira ngo ntarware umutima nubwo turi bukomeze nakifuje kubuza kuba ndi kukurikira iyo match ya Libya na Bene y'u Rwanda bamfite mutuye kuteri Libya itsinda igitego abanyarwanda tujya mu kirere tura turi gufana Libya dutegereje ko twe tugitsina twakibuze abawe none baze nka Libya yatsinze nka 3 twe dutegereje kimwe twakibuze bikaza kuranya nta n'icyo tubonye ari nka busa kubuze ari ndirimba baririmba ngo agahinda karakanyagwa ba ntabwo kaba kanyazwe Libya itambitse ngo nka mbere 3 muri half time zagenda bite yebaba we bitatu mu gice cya mbere bakajya kuruka babona Libya yatsinze bitatu Nigeria yatikuramo abakinnyi b'abasiniya bose n'abarasiga ni kabakuramo ese bivuga ati u Rwanda rugiye kwiyahura rutaritiritu muve mu hajyima bamateri abo bamateri rero bashaka gukumveka oya ntabwo bakumveka bavuga ati twari karifiye baradusuzuguye bazanye twebwe ngo turi amafuti reka tubereke ko turi amafuti koko ugasanga u Rwanda rugize izo raprofite ruratsinze none babimenye bajaje abakina bate bitatu kibazo u Rwanda rero rukinye rushaka igitego ntabwo rukibona nibwo rutsindwa kuko nk'ejo bundi hari amahirwe twarase mbona ko bizanagorana ngarukiye na Spit rero umujinya aramwishanyije muri press conference ati muzashaka kubatsa ubabwira bake ubatoreza akinyi gushyira mu izamu ko hari ibintu bakora bukabona ko atari umutoza wabatumye pe ibitego biba mu Rwanda bindi bivahe bihe muri champion kumona babitsinda mpa nyine ka champion erega biba biri lokali ni kikuba defense y'abakinnyi yo mu Rwanda bakina mu Rwanda itandukanye n'abakinnyi bava tuba turi guhura bari kuva hanze twe kubitsinda dushobora kuba byoroshye haje uzatsinda izo za etense
hariyo yindi batsinze bitatu ni uzatsinda izo kipe zose ukazararika ariko ariko bizakugora gukira mu izamu byari biyo uyu munsi rero nwa bari bobo Stanley udahari umwe mu bazamu bagoranye cyane ubu Rwanda rero nari gutsinda na match Libya yatsinze niba shaka amavubi ahita bayosenya biveho birangire tumenye umugani wa muzehe ngo nta kipe dufite ibintu bya football biratunaniye ibyo twikinira ibya kanyarwanda rihangane na APR tumenye ngo nibyo bidushimishije lokal Libya ritsinda u Rwanda ntirutsinda amavubi niba shaka bayasenya kuko mfite umujinya muri Andronzi basesereza iki ubu uri mu byizi mukwe ntako batagize eje ngusubiriyemo Libya itsinze nka bine half time ni itsinda niyo yatsinda kimwe tukaranirwa gutsinda mvuba ya sese wewe urabivuga nuri perezida w'igihugu ejo ni perezida w'igihugu cya Brazil niwe wabonye ukuntu ba Neymar na ba Vini baza bagakora ubusa kandi mu bakire bya baba biciye aje ajya kuri televiziyo y'igihugu aravuga ati twumvikana ikipe y'igihugu ya Brazil muzamura muri Flamengo bakina ishyamwe y'umupira w'amaguru n'abandi muri Brezil bavuga ati rikorekorekore uri perezida ita ku bya politiki wikwivanga mu bya football wikwivanga mu bya politiki nawe rero wenda iryo jambo ryagira ishingiro uri nk'umwe mu bayobozi bafata imyanzuro ariko wowe nk'umufana ngo ni nshaka icike hase ejo wundi kuri acani kuzabuguruka numbona ese acani yacani abari gukina pe bibaye atari by'akazi nako samavubi yabwo ari by'akazi sinakagiye pe kuri cani se byose muzunga tunezeze twerekwa kubona umukinyi w'umunyarwanda cyane ibitego bibiri amavubi na umukinyi ngo Libya nitsinda amavubi akaranirwa gutsinda ashaka bayasese basesere zikize rero Jacques basese tugeze aba PSG babanze bakure tumenye ngo nuko bimeze oya twebwe Libya itsinze abantu ntabwo kwa imyaka 5 ibintu byavuze twara bivuyemo Libya nitsinda nka wa mugano itsinze nka bitatu ku busa half time Marise nibirangira rimwe nako na kuri bande tushe bazirezeta babagira mu kibuga. Kwabona barazamutse. Kumva abantu muri stade wata. Ukareba ikitendo mu kibuga kwa kibuga. Aha nakora byibuka neza ejo bundi kuri APR na Pyramide. Aha abafana ba Rayon. Abafana ba Rayon. Pyramide igiterekamo bazamuka. Oya APR igiterekamo cyo bimeze bite? Aba APR ko bari batwishe. Barazamutse. Ha Pyramide ikishuye. Bavuze ati iyi rusaku rutandukanye n'urwa mbere abantu batabibwira ikibaye kuko igitego kigari cyajyagamo gitsinze n'abari bikurikirana babonye abantu bazamutse bavuga ati aya kabaye babonye wasiri kati kabaye ibyishimo narakuvira n'uko gahunda ziba zimeze riditandika jimi muri setemagara ntuza muha amazi amwiheshwa amazi kapiteni avuga ati ribiri kubikora mushyiremo agati yahita ajya mu kibuga n'amashyi menshi yegera inshuti inoza ati uziko byari bibiri rero cyaza Ben itsinze nka bibiri mu gice cya mbere amavubi noneho yahita aho ikera burundu agahita avuga ati n'ubundi se turakora iby'iki twigera muri rero twaba dusaba inema yo kwihagararaho kuko nka Ben ishoje afite ayo mifitiye nka bibiri kubuza u Rwanda narwo umupira ushobora kurangira rwatsinzwe nka bine ariko uvuga ati n'ubundi nta twakwiye kwashagura